Tom Close wavukiye he? Navukiye ahantu bita Masindi ni Bugande ni mu burengerazuba bw'Ubugande. Yeah. Wavuze tariki zingahe? Tariki 28 z'ukwezi kwa 10. Umwaka? Muri 86. Nani? Gatandatu. Tom Close ni umugabo wubatse wabana babiri. Babiri n'umudamu umwe. Tom Close ubu ngubu ababyeyi be baracyariho bose? Ababyeyi banjye ntabahari. Uvuga ngo babaye batembereye. Yego. Ari ahantu abakristo bajya bavuga ngo bajya niho tuzabasanga. Hanyuma agace nyuma yo kuva Masindi agace noneho umuryango utuyemo mu gihugu cy'u Rwanda ni he? Hari abari hano i Kigali, hari abari i Burasirazuba. Mu karere ka Gatsibo. Abandi bagiye ba mu bice bitandukanye by'u Rwanda. Well, hanyuma ikintu kigize kubaho kikanavugwa cyane ko Tom Close the Ben ari murumuna we. Ibyo ni ibyo bihe byarabaye? Ya ibyo bihe byarabaye. N'ubu ni murumuna wanjye. Ntabwo ari murumuna wanjye tuvukana neza ku maraso. Ariko ni umuvandimwe wanjye mpoza ku mutima. Wandutiye n'abandi bavandimwe benshi tuvukana. Tom Close mbere yuko tureba indirimbo nshyashya tuzaniye yagiye ahura n'abantu benshi. Yes. Muri kariyeri ya muzika yagiye akubitana n'abamucinege, yahuye n'abamuhereza motivasiyo agakomeza, hari abamufashe mu buryo bw'amafaranga, hari abamufashe mu buryo bw'ibitekerezo, hari abamufashe mu buryo bw'ibikorwa cyangwa se ibikoresho runaka, umuntu akaba yagutiza igikoresho cyo kugira ngo ukomeze kariyeri yawe. Muri abo bantu bose bagufashije, abatumye ujya muri Good Life, abatumye ukorana na Big Farias, abatumye ukorana na General Ozzy na Roberto, ukorana na Professor J, muri abo bantu bose n'abatumye Tom Close aba umugabo akubaka, akabyara, akaba ari umupapa, abatumye Tom Close yiga akarangiza kaminuza akajya gute, ibyo byose turashaka abantu batatu b'ingenzi udashaka kwibagirwa mu buzima bwawe bafite icyo bakoze. Abantu batatu b'ingenzi, uwa mbere ni mama wanjye. Kuko mama wanjye yampaye motivasiyo igihe gitoya twamaranye, kuko yapfuye nkiri mutoya. Ibyo naba narabaye ibyo byose mu buzima, kuko ndibuka ko nkiri muto aribwo nafashe icyemezo cyo kuba umuganga. Ngifata kubera yuko mama wanjye yahoraga arwara, akarwara igifu, nkabona ababaye ndavuga ni umunsi nzakura nzaba umuganga muvure. So yaje nyuma yaho gupfa, ariko nakomeje iyo ntego nihaye. Kindi nari umuntu ukunda nyiri umwana nakundaga gucokoza utuntu, nkafata nka radiyo zapfuye nkagenda nafata ama piyese nkaterateranya ntazi ibyo nteranya, hakaba igihe bisamira, hakaba igihe byanga, nkashushanya. So yari wa muntu unyereka ko bimushimishije, nkeka ko ari nacyo kimwe mu byatumye mba umuhanzi. Yego. Kubera yuko iyo creativity yo aza kuba ari umubyeyi usubiza hasi, ntabwo nari kwikomeza. So ni nka we wampaye motivasiyo y'ubwo buzima bwose. Undi muntu wa kabiri ni umudamu wanjye. So umudamu wanjye nawe ni umuntu iyo aza kumbera mubi, ntabwo nari gukomeza kuba umuhanzi cyangwa nari kuba umuhanzi mubi cyangwa n'ubundi buzima bwari kwanga. So umupartenere wanjye mwiza, umujyanama wanjye mwiza, ibyo nkora byose akenshi amba hafi. So nawe ni umuntu navuga wagize uruhare, kuko maze imyaka myinshi nziranye nawe, tumaranye 5 nk'umugore n'umugabo, ariko mbere yo kubana twamaze imyaka 4 tuziranye. Urumva ko imyaka hafi 10 ni ikintu, ni igihe kitari gitoya ko umuntu yaba yahinduye ubuzima bwawe bubi cyangwa akabuhindura bwiza. Undi muntu rero wa gatatu ni abantu benshi cyane, ariko ni abantu benshi. Muri abo benshi kuramo umwe? Ni abantu benshi byagorana, keretse yaba umuhuje amaraso, hari abantu bagiye bamfasha babafana, umuntu akaza nkunze akavuga ati ndagushyigikira muri ubu buryo. Hari nk'umugabo witwa Vincent, we ni inshuti yanjye cyane. Namuhaye inka ya software, ariko nzamuhana ya soft copy, nzamuha na hard copy, ariko nzamuha na hard copy kubera ko kera mu muco nyarwanda iyo umuntu mwabaga inshuti, yego nyanshuti wa
hari uburyo nyine ubimugaragariza so no mugabo twariganye ariko yagiye ankora surprise kenshi cyane yitwa Ngarambe Vincent so numuntu nzirikana cyane numuntu wagukoreye ibintu dushobora kwibagirwa ni byinshi cyane byinshi cyane well abantu bingenzi mu buzima bwa Tom Close amazina hari n'undi muntu nawe reka babe bane eh hari n'undi muntu wambereye pare nabe ni shuti yange cyane yitwa yitwa Gatare Gatare njara mbere Gatare oya ni Gatare irindi oya ni ryo bizigusa